ikaze mu kiganiro umurage yandi baziri w'Imana wahita Imana wakamondo wabiguma shaka wasemitobotobo wa mvano nakwifuriza kugwa neza uherereye hose kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kuganira ku myemerere y'abanyarwanda abanyarwanda banone ariko turasubira inyuma n'umunyarwanda bo hambere uko bemeraga ese Imana bari bayizi ese Imana bayikoreraga gute Imana bayubahaga gute amadini anyuranye ageze mu Rwanda iyo myemerere yasigaye ari iki ese ubu ngubu harababa kifite ntabwo rero ibi ndi bubiganire genyine kuko ndi kumwe n'abagiye kumfasha kubiganira turi kumwe na Pasteur Antoine Rutayisire tumahikaze murakoze kumwe kandi na Nyirishema akaba ari umwanditsi umushakashatsi ku mateka n'umuco nayo muhayikaze murakoze ndi kumwe kandi na Rutanga rw'amaboko akaba ari umuyobozi w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco muhayikaze bashimiye cyane ariko n'igihe bavuze ndagira ngo munibwire wenda mu buryo bwa kinyarwanda abakurikiye ikiganiro mpereye kuri Faster iyo hera kuri Rutanga ubwo nabyo ntacyo kabanza gatubwire murakoze cyane ndabasuje bene Imana Imana y'u Rwanda ihorana namwe ndi muganga Rutanga rw'amaboko ndi rudatetebe ku rugamba ngo rutetereze izo rutwaye ndi nyiringara z'iminyinya n'amasunzu y'umwimerere ku mutwe hanyuma Rutanga rw'amaboko rwa munyabarame bankika bahizi ba Rutanga rw'amaboko bagifuri cy'amandogo babiza Imana by'amavubi baragenda bakagira no ku ngoma ngode reka mbinere bugufi twe turi ababanda b'abadogo nk'abandi umubanda sokokuruza yarabandishaga yari umukuru w'imandwa mu nduga zigirwa n'uwo murage ndumupfumu mu buryo abantu batumva ariko bamwe batangiye kubyumva ndumuganga nk'uwabyigiye ndumushakashatsi mu by'umuco n'amateka n'ubukerarugendo bushingiye ku muco ndetse no mu by'ubuzima nkagira umwihariko w'ubuzima bwo mu mutwe yego murakoze nyirishe murakoze nanjye muri iyi minsi ifite ikivugo kivuga ngo mugabo ugende ntore neza nkaba Nyirishema rya nkuriye umwami wa Nyirindekwe ya Mukemba ya Nyombya ya Rusuka ya Temahagari ya Nanga Ikinyuma ya Mugondoro ya Gasindikira ya Temahagari nanone wa Mfizi wa Kabuguma nkakomeza yego nuko bizikomeza iniraho ntacyo umenya ari gihe uruze guhinira hafi nabyo ntacyo kugiye nkura ubundi we data ndamuzi yari karasira ka kangabo kangabo ka kanyoni kanyoni ka nkota nkota ya Sagisengo akaba umuhungu wa Karuru Kampyisi ya Rutare wa Ruganzu akaba umuganzu w'umunyiginya sugira ngo hini hafi ubwo ndi bugufi iyo kuba ibyeze kuri Ruganzu ubwo ibisigaye byose biba bisobanutse yego bayi kaze kandi nishimiye kubana namwe muri kino kiganiro aho tugiye kuganira ku myemerere y'abanyarwanda reka mpere kuri Nyirishema Nyirishema umushakashatsi ku mateka y'u Rwanda biriya tuvuze hari ibyo wiboneye abaturage batwibwiriye n'imyumvire bafite kuri iyo myemerere y'abanyarwanda ubundi umwana umunyarwanda n'Imana ngirango ari igitabo wanditse unafite aho ngaho wisibanga ry'Imana n'u Rwanda umunyarwanda n'Imana bari babanye bate bari baziranye gute urakoze Bazire mu kuri u Rwanda n'Imana ntubitandukane iyo ukurikiye iby'u Rwanda aho bibitse naho uhita mubwira ubwarwo ubwira u Rwanda nibwo bwaremye nibwo bwagenze u Rwanda kuva rwaba kugeza sinzi niba nava n'uyu munsi ariko nibura tuvuge kugeza n'ingoma y'icyamivaho ubwo bwiri rero ushatse wabaza kumva n'ubwira icyo ari cyo ubwo ijambo ubwira bize misesengura y'amagambo igicumbi ni iru ubu iru iru n'ikiru kizaho ngaho ikiru igitamba mbese ubwirwe n'ubutambyi cyangwa ubusaserdoti cyangwa ubuhuza ibyo rero byaremye u Rwanda twakwita ko ari nka filozofi imitekerereze ihuza Imana n'u Rwanda ishingiye ku butambyi ku gitambo mbere na mbere yuko n'abazungu bagera mu Rwanda murabizi bazi ko bava ko abanyarwanda bavuye mu ijuru bo babyawe n'Imana bataremwe barabyawe bava mu ijuru noneho rero bageze hariya ku mubari na mwarabyumvise ngo bagira bibona Imana ibace mu jirongo cyaba bamenye ibanga ry'Imana noneho muri uko kumenya ibanga ry'Imana baza ku isi noneho basaba Imana ubutabazi ati Imana tubabarire dufashe tugize amakuba
ubutabare hari byinshi yabohereje ariko cyohereje kizwe n'umutabazi umutabazi yavuye mu ijuru itwa kibogo ngo hageze bafata ibiti bisongoye bamumanikaho arapfa hashize iminsi ngo Imana imugaruramo ubuzima haza umurabyo uramweyura umusubiza ku Mana but iyo Rwanda rugize amakuba rero ngo umuzimu uwo mutabazi kibogo aza muri umwe mu bana b'umwami agatabarira Rwanda akariyo mpamvu rero ubwo ni filozofi yagenze Rwanda kuva rwabaho mbere uko rwigarura ikindi gihugu murabizi abanza kuboneka abatabazi umutabazi ugomba kubanza kujya kukimenaho amaraso kugira ngo Rwanda rukigarure muri bwemewe n'amategeko ubu wabigana uburyo Imana yigaruriye Rwanda cyangwa isi itanze amaraso y'umwana wayo n'umwami mu Rwanda wese agomba kwigarura igihugu atanze amaraso y'umwana we impamvu dufite abatabazi 41 mu Rwanda amateka Rwanda ndetse ni Rwanda mu minsi mikuru y'ubwami hajyaga aba umunsi wo kubibuka bose umeze nk'uwo batagatifu bose tuvuga ariko iki cyo bishingiyeho ni iki nuko iyo filozofu bwayo y'umutabazi ariza no kuri ya mazina mu byumva bimanuka uva ngo sherezo mwami w'Imana yabyaye ikigwa waguye hasi none okugwa hasi abyara muntu abyaye ikimanuka wagiye kuzimu none haza kijuru rero undi wakabiri uvuye mu ijuru ari wa mutabazi anyura mu mwobo kobo merano barazukana none hararanda umurongera kuba gisa kisa byara kizira nenge kizira abyara kazi urumva kazi abyara gihanga bona amazina 12 pasteri muzasanga mu mazina uko tuyavuze uko kuva nicyo ndi kuvuga n'abandi baza kubona nyine no kwiganira nyine ayo mazina niyo ndetse muri bibiliya mbere y'abantu b'umwuzure nayo ni 10 hagati y'Imana kugeza kuri Nowa niyo wanare igisobanuro cya buri ryo zina mu rurimi muri Arameye nk'akazi tuvuge bivuga no petit racine birasobanuye kandi arangana icyo tuvuga rero ni ubutagatifu bw'ibyo bintu mugire ngo wenda ni ibintu biraho ngaho byahuvyo ni ibintu bifite n'ahandi biboneka aho ngaho ni mbere yuko gihanga yaza gihangaza noneho rero nyuma ubwami gihanga yaremye bushingiye kuri iyo filozofi niyo mpamvu tuza kubona nyuma bashyiraho amazina abami hakaza kirima uwirima mama hata kirima umuntu ufite ubwenge noneho akabyara kigeri kigeri wageze ahandi ushonya mutabazi hakaza agakubona mibambwe wabambwe yuhi kukuhira yuhi bivuga wazutse urumva iyo filozofi y'ubwiro nikomeye kumenya Imana y'u Rwanda nyemerera njye kuri Rutanga rw'amaboko uko kumenya Imana kwa abanyarwanda ubwo nawe uraza kutubwira koko niba wemeranya na Nyirishema byatumaga umunyarwanda aba mu muryango nyarwanda te urakoze cyane mu mwaka w'2012 ni nyuma gato yuko nari ndangije ubushakashatsi kuri kirazira z'umuco w'u Rwanda n'imitekerereze y'umuntu cyangwa ibyo bikora ku buzima bwo mu mutwe kuziririza kutaziririza aho byavuye se imboneza bitekerezo yabyo niho nagaragaje ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho Imana inka n'ingoma kuri ibyo birango akaba ariho hashamikiye imihango imigenzo n'imiziro bya kinyarwanda navuga ngo imfatiro zikomeye umuco wa buri shyanga wubakiraho kandi zikawukomerezamo abawusangiye ni imihango ni imigenzo n'imiziririzo ushatse gusenya igihugu utagikozeho wagikura ni ruto ni ruto ku mihango imigenzo n'imiziririzo ibyo mvuze ntaniriwe nsobanura abanyarwanda baciye mu mateka atandukanye ubu bahise bumva ibyo ari byo ni ukuvuga ngo u Rwanda rutubakiye ku Mana ntacyo rwashoboraga kuba aricyo kuko Imana niyo shingiro rya byose ubibona no mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda kabishwe runaduhuza ngo rugira rugiza amajya n'amaza ni nka bya bindi ngo ni nk'itangiriro kaba ni iherezo erega burya nabagize ibyo bahindura bakabishyira mu binyarwanda mu kinyarwanda muri ibyo bitabo bivuga iby'Imana twazaniwe kugira ngo babone uko babivuga nuko bari bafite ikigendekerezo kimboneza bitekerezo y'ibyo bashaka kuvuga rugira rugiza amajyana amazi
itangiriro n'iherezo urumva birajyanye rero kuba abanyarwanda bari bafite iyi mana bakagira iyi mihango imigenzo n'imiziririzo byabo byatumaga baba abantu bafite ishingiro ryo kubaho ari naryo shingiro ry'u Rwanda ryitwa umutima ndetse umutima ntugirwe n'abantu gusa ahubwo n'ibintu nabyo akaba ariho bavuga ngo nubuntu mu bantu n'ibintu ariko kubera guta iryo shingiro ryabyo cyangwa iyo mboneza bitekerezo ya filozofi umuvandimwe yavugaga imboneza bitekerezo ubu abantu basigaye bavuga ubumuntu ngo abantu ba ntibakigira ubumuntu ubumuntu ntabwo bubaho mu rurimi rw'ikinyarwanda ni ugushyoma kwazanywe no guta imboneza bitekerezo ubuntu mu bantu n'ibintu ufite ubuntu ni numutobe urwagwa yenze yakamuye igikatsi ariko agira n'icyo asigamo wanku kumva ki n'igikatsi kirimo ubuntu n'akayoga karimo ubu ntabwo akayoga kabamo ubuyoga ntikabamo igikatsi ntikibamo ubukatsi ubumuntu abantu babukuye buryo kw'ibintu ari magirirane noneho rero nacya igikatsi wacyo nk'ukumva kirimo ubuntu n'amatu kumva ari mu buntu ubwo rero kugira iyi imana nk'ishingiro rya byose byatumaga bwa mbere abanyarwanda navuga baryoha kuryoha niba ari cyo nakwita ubuntu ariko birenze kuryoha kuko kuryoha ni mu kanwa reka dufate ubuntu mbese umwimerere w'ubuzima bwa buri muntu na buri kintu yaba umuntu yaba adafite ubuntu ntabwo yitwa inyamaswa inyamaswa zirarengana ubu muraza amateka twanyuzemo ya jenoside umuntu bamubwira ubuhone bwaho kugira ngo abwicuze avuga ati nabaye igihone none ndagarutse ndahonotse ati yewe ni shitani yari yaduteye dore bose abantu tware twagize imitima ya kinyamaswa mu nyamaswa ubuvuze ubuzanye minka ubuzanye mi iki rutanga ngo gukurikije ibyo uvuze nibyo Nyirishema yavuze ndumva ko abanyarwanda bari bazi imana bari bayizi imana y'u Rwanda ndagira ngo njye kuri pasteur ushatse ko nemeza gato kucyo waruvuze ntagira ngo ngarukeho cyane nabasha atari natwe twivuga wenda ngo twivuga meza amabi tuyareke nabashakashatsi ba mbere n'abamisiyoneri bageze mu Rwanda bwa mbere barabigaragaje nkwitwa Padre Urere yavuze ikintu gikomeye uko abanyarwanda twabasanze mutuzo amahoro bafite niki uko bakunda imana biruta uko bayitinya cyo turaza kukigeraho nari buze ko bari bayizi rero turaza kukigeraho bari bayizi ndi cyo nashaka kuvuga pasteur abanyarwanda bari bazi imana abanyamahanga baraza abamisioneri baraza baza bababwira imana uburyo bayibabwiyemo nicyo nshaka kugira ngo wenda wowe ubari huhera uburyo bayibabwiyemo byari ngombwa ngira ngo abambanjije bavuze neza kuko rimwe mu makosa yabayeho naba misioneri baje kwemera nyuma no buryo binjije mu ngu muri ya mboneza bitekerezo y'abanyarwanda noneho bikabyara ikintu gisa naho hari yindi mana yajemo buriya nureba muri filozofi y'imyandikire ya bibiliya aba misioneri wa gatolika babanje gutekereza yuko iyi mana abanyarwanda bari bafite igomba kuba ari umwe mu muri bya bigirwa mana bagendaga basanga hirya no hino noneho kubera ko bari bavuye muri biriya bihugu bivuga igiswahili cyangwa sinzi n'impamvu babihisemo bityo bahitamo gusimbuza imana bayisimbuza mungu murabizi ko kugeza muri za 1689 ku Vatikani ya kabiri twari tukivuga ngo mungu patri mungu mwana mungu noneho icyo kintu cyabyaye ni ikintu gikomeye cyane kubera ko ndibuka hari umukecuru umwe twigeze kuganira yari mwene wacu arimo kubwira ati mwana wanjye ati ujye umenya ibya mungu umenye n'iby'imana ati kuko buriya mungu arakomeye atutamwitondeye yagushyira mu muriro atari ko imigisha yose tubona inka abana tuyihabwa n'imana y'abanyarwanda bikwereka ngo iyo introduction y'iyindi mana yitwa mungu yabyaye ikintu kimeze nko kuvanga mu mitwe y'abantu bamwe na bamwe bikomereza ibyo bakagira ibyo bakorana n'Imana bakagira n'ibyo bakorana na Mungu ibyo byagize n'ingaruka zikomeye cyane mu bukristo ngira ngo yawumva hari n'umuntu uririmba ngo Kristiyan ndahazwa natanka soma intango kubera iki kubera ko barabivanze
icyo ni kimwe ariko urebye abamisiyoneri ba protestanti abanditse bibiliya iriya twatangiriweho muri 1957 barabangirikane umupastori twa Harold Gilbo we yaraje arabanza asesengura imyumvire y'abanyarwanda ku mana umwanzuro yafashe nabo bafatanije batangira guhindura bibiliya aravuga ati iyi mana y'abanyarwanda ntaho itandukaniye n'imana yo muri bibiliya ikidafite n'umwana w'Imana ni bwa butatu bw'Imana data umwana n'umwuka wera ariko ubundi muri concept y'Imana rurema muri concept y'Imana ikunda abantu muri concept y'Imana ica imanza zitabera iyi mana y'abanyarwanda ntawe itandukanye n'Imana yo muri bibiliya bahita bahindura bavuga ngo turakoresha ijambo Imana ngira ngo murabizi ko nakirize gaturika yaje gusubira inyuma ivanamo mungu isubizamo Imana bikubwira ngo rero ubundi buryo Rwanda rwa rufite ikintu kimwe rwihariye unabona Jewe nakoze ibintu byiga muco byo bita intercultural studies usanga Rwanda rufite ikintu kimwe rwarwihaye gikomeye ntabwo abanyarwanda bigeze basenga ibindi bintu bitari imana ntabwo abanyarwanda bigeze basenga amabuye nta mana z'amabuye abanyarwanda bigeze bagira nta mana z'ibiti nta mana z'inyoni nta mana z'inyamaswa nk'uko abandi bazigiraga nta n'ibitambo bazitambiriraga bikoreka rero ngo kuri bo imana yari imana ikabimwe burya monoteisme imana imwe mu kinyarwanda byo nta uzigera bihakana nubwo yewe ndabivuga nk'umupastori wize n'amateka niga na teoloji ya bibiliya ariko mu buryo bwa monoteisme nta muntu n'umuzajya impaka hariho bamwe batabizi neza reka bari naho ndangiza abandi bafata ijambo bamwe batabizi neza barakubwira ngo abanyarwanda ngo bari bafite imana yitwa nyabingira ryangombe nta na rimwe abanyarwanda bigeze bavuga ko ryangombe ari imana nta nubwo bigeze bavuga ko nyabingira imana ariko kubera ko abantu benshi kubera kutiga amateka yacu ngo bijye umuco w'abanyarwanda cyane cyane bari bavuga ubutumwa nabyo nyambe babwira nkabwo mujye mwitonda nimujye kuvuga ubutumwa mujye mubanza bumenye n'ibyo muvuga hari no twuvise mukanya eh ntabwo abanyarwanda bigeze bafata ryangombe nk'imana turaza kubigaruka ariko nange ari cyo mfite mvugaho kuri ibyo byo kwandwa no guterekera n'imana ntabwo abanyarwanda bigeze basenga ryangombe baramubandirwaga turaza kubira bamutamiraga baramubagiraga ariko ntabwo abanyarwanda bigeze bafata ryangombe nk'imana nta nubwo bigeze banafata nk'icyegera cy'imana nubwo abantu rimwe na rimwe babibeshya bakavuga ngo ryangombe ngo yari icyegera cy'imana usesenguye neza imvugo y'imandwa nta hantu usanga ryangombe ari icyegera cy'imana na nyabingi wari na hirya cyane nta nubwo abanyarwanda benshi bemeraga nyabingi burya nyabingi yari afite zone atarenga yari yarakatiwe bayiho burya baryangombe n'abanyabingi baje rimwe mu gihe cya ruganzu mu kinyejana cya 17 abantu kavuye bikubwira ngo mbere ya ruganzu nizo mandwa ntizari zihari na nyabingi ntiyari ihari ariko imana yo yari ihari kuko imana yo uyisanga abanyarwanda kuva mu itangiriro bari bafite imana reka wenda ngarukiriza aho ngabandi baraza kugenda banyunganira ngira ngo tuze kubihuza na bibiliya wenda ndaza kuberekaho wenda uwazanye ubutumwa bwiza yashoboraga kwinjirira ntaho utazi imyizerere y'abanyarwanda ariko nanone ntatatire ubutumwa bwiza ni nacyo nashaka kuko ibi byose byabaye byaje kuba kubera ko hari abamisiyoneri baje wenda reka njye kuri Rutanga rw'amaboko abamisiyoneri baza bafite nyine mission bafite ubutumwa kuki babugejeje mu banyarwanda bukabahindura bagakurikira aya madini yaraje bagakurikira iyo myemerere yari ije kubera iki habaye iki cyatumye umunyarwanda ava kuri ya mana ye buriya ijambo rirarema ariko riranica njye mu byo nize by'ikiganga bya mbere nize cyane nkanakurikira ni ukuvura ukoresheje ijambo ariko unavura uwo kubera ko ashobora kuba yashajijwe n'ijambo cyangwa ibyo yahuye nabyo abavuga butumwa abamisiyoneri abo bafite ubwo butumwa cya mbere bakoresheje n'ubundi ni ijambo ariko nanone mu butumwa batekerewe bahawe kugira ngo batange twumvikane dore mugiye muri Afurika ntimugiye kubigisha Imana barayizi bayizi mu ndimi z'iwabo buriya no kuzana nk'iyo mungu biba ari ukugira ngo ururimi rusimbure urundi kuko ururimi rumizwe umuco utangiye kumirwa kandi ishyanga rigikomeye ku muco waryo ntabwo ushobora kuritwara rero ubu abamisiyoneri bigaragara nk'ukuboko kw'iburyo k'ubukoloni
iyo batabanza nta nubwo ubukoroni bwashoboraga kutugezaho bwatugejeje tubahindura abandi hanyuma tubatware kubera ko nkirigewe ntabwo wantwara nkirigewe ntabwo wantwara urwanda rwari rumwe dufite abaturage bafite ubumwe umwami umwe imana imwe umutima umwe abantu bahuje umutima no mu bintu byabo bakora bavuga wabibona ukabona ni ibintu by'i Rwanda n'ikintu kizima twagiraga kitwaga ikintu cy'i Rwanda rero bataduhinduye urumva se bari kudutwara gute hanyuma kuri buriya busesenguzi nge nakoze nyine gahoro gahoro mubabwire ko ibyo by'iwabo by'imihango by'imigenzo by'imiziririzo n'abanyapolitike babwiraga bamisiyoneri baje kuko ikintu wanasobanukirwa ibyo muvandimwe pasteur yavugaga ko yize ibijyanye n'ubumenyi mpuzamico nanjye narabyize usanga n'ubundi imyizerere mvamahanga tuvuge nk'aha mu Rwanda twagiye tuzanirwa buri dini ryo ryo ryose ni umuco w'ahantu runaka nureba imigenzo uko ikurikizwa ni umuco w'ahantu runaka ushatse wakora n'icyo bita igereranya riteganisha ibintu usanga nk'imihango twari dufite hariyo n'ubundi twagiye tubona mu bundi buryo urugero tukaba dufite guterekera guterekera biva ku nshinga gutereka guterekera iyo era n'umu ni ngereka ngirira guterekera undi muntu gutegurira undi muntu kubw'icyubahiro umugomba cyangwa umufitiye ibyo ugomba kumwibukaho no kumwigiraho noneho guterekera rero bakarya bakanywa kugira ngo begerane na babakurambere babo begerane na wa mutima w'Imana y'i Rwanda bihuye neza neza na bya bindi byo guhazwa cyangwa ifunguro ryera cyangwa ukaristiya kubandwa uko kubandwa buriya ni impamvu kubandwa kwaje nyuma ariko kukakirwa i Rwanda nuko kwari kuje mu mboneza bitekerezo ya cya kintu ya wa muhango wo guterekera kuko kubandwa biva ku nshinga kubanda kubanda komatanya kombatanye rero abanyarwanda bakabandwa kabiri bakomatanywa n'Imana y'i Rwanda bakomatanywa n'abakurambere babo nta kibi kiri murumva ni cyiza cyane ariko ubu dufite kubatizwa hanyuma umuntu agakomezwa twari dufite rero kubandwa no gusubizaho twari dufite ibyo ndabizi nk'u wavukiye mu bupfumu kwa sogokuruza nanjye ndabikora ubu ngubu ntaso nezabyo mfite ni byiza cyane Imana y'i Rwanda ishimwe ko bitazimye twari dufite icyuhagiro abonaga sogokuruza mwira tizana kwakizana kigizwe n'ibintu munani ntahita ndondora none aha ngaha ariko buri kintu cyose gifite icyo kivuze noneho akakoza mu miti yabugenewe yakozamo n'ingwa y'inono noneho akagenda agatera mu nzu akabara yihumanuye kugira ngo uzajyamo itazambugiraho ikibazo niba ari uwakubiswe n'inkuba niba ari inka zakubiswe n'inkuba niba ari ibiki bikaba biraganga aho ubu dufite amazi y'umugisha n'ibindi n'ibindi rero ushatse gusenya igihugu utagikozeho wagikurana ruto ni ruto ku mihango imigenzo n'imiziririzo hari n'undi muhango ukomeye umuganura navuga ko ari wo hubwo gaburo ryacu riruta ayandi kuko wowe wari rusange mu banyarwanda bose umuganura abantu bagasangira umutsima kugira ngo utsima ibyo turiye n'ubundi nibyo biturema nibyo duhinduka byo hanyuma bagasangira n'amazi y'amasaka imbuto nkuru z'u Rwanda n'uburo na masaka n'isogi n'inzuzi bakagira ubugingo bumwe kandi abasangiye ntibarasana bavandimwe baravurana ntibavushanya ibyo bintu bashije kubikura ku bantu uba wabashoboye kandi niko byagenze haza abamisiyoneri bigisha ijambo ry'Imana abanyarwanda bamenya iyo vanjiri kuri ubu ngubu abanyarwanda barasenga abamisiyoneri bamaze kuza bahindura imyemere y'abanyarwanda cyangwa se imyemere y'abanyarwanda ihinduka ku bw'abamisiyoneri uri pasteur ntabwo ufite imyemere nk'iya Rutanga rw'amaboko wafite icyo yakurikiye niki ubona ababazanye iyo myemere handi bazanye abanyarwanda bo reka mbanze mpere ku gukwirakwiza ubutumwa bwiza kuko igiteye ikibazo mu banyarwanda uretse gutsimbarara ku muco wacu tukavuga ngo natwe twari dufite umuco wacu twari dufite uburyo dusenga Imana n'ibindi ariko turamutse twemeranije byarahindutse kandi ubundi si niko ikora ihora ihinduka nta ikintu kimwe iyo ugiye muri biriya by'amateka
ari ya madini afite ibitabo byanditse iyo ahuye n'amadini adafite ibitabo byanditse kuko buriya nicyo kintu gikomeye imyemere imyemerere idafite ibitabo byanditse akunze kuyimira bunguri kubera iki kubera ko burya umuntu wagutanze hari cyo rutanga yise imboneza bitekerezo wagutanze gushyira mu magambo atomoye imboneza bitekerezo ye ikaba ifite ibintu byanditse bidahinduka iteka ryose burya hari kintu akurusha kurusha imbaraga mu kubikwirakwiza icyo ngicyo ni kimwe icyakabiri ahubwo giye navuga ngo cyabaye ikibazo mu buryo bazanye ubwo butumwa icyamera abantu batabona burya ubutumwa Yesu Kristo yasize ahantu henshi ntabwo ari bwo bwatugezeho umuhanga umwe mu bintu bya misiyoloji mbese kujyana ubutumwa yaravuze ngo ubundi Yesu we yasize inzira y'imibereho n'imibanire kubundi ubundi baramwaje batari kubundi itegeko risumba yandi niri yarawe yatumva mwikwivuna itegeko risumba yandi ukunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose nurangiza ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe abantu rero aravuga ati ariko ibyo ngibyo byaragiye bigeze mu biganza by'abagiriki babihindura filozofi ubwo ndabivuga muri urwo rurimi babihindura spekulasiyo impaka batangira bazana impaka niyo mpamvu wabonaga abantu n'agatikisi mutwigaga yazagaho kutubwira uko Imana ikora ikazi tubwira ngo Imana ni iki ngo Imana ni umuremyi w'ijuru mbese ibintu biri teorike biri bihanitse hariya hejuru icyo ni ikibazo gikomeye cyane undi aravuga ati rero bivuye mu bagiriki byagiye mu Roma babihindura politiki kuko yabona mu gihe cya Constantine yafashe ibyari imyizerere abihindura politiki ashyiraho amatitre ashyiraho imyanya ashyiraho imyenda ashyiraho n'ibindi byose bihinduka politiki tubigeze mu Burayi kuko burya Burayi nubwo abantu bavuga ngo abazungu ngo batuzana idini yabo nabo ntiyari yabo Burayi Afurika yo igaragara muri bibiliya mbere y'Uburayi mu bigishwa ba Yesu hari harimo abanyafurika nta banyaburayi bari barimo uwamutwaje umusaraba yari umunyafurika ntabwo yari umunyaburayi ndongo ubona abanyafurika bagaragara muri bibiliya mbere y'uko abanyaburayi bayigaragaramo ibyo ngibyo nicyo kintu abantu benshi batanazi amateka bibeshyaho wowe ngo abazungu batuzaniye idini yabo no n'ubu Kristo bwari bwaragiye iwabo burabanza buhindura ibyo nabo bari bafite hanyuma ikibazo rero cyawe mu niki urumva byageze mu bagiriki babishyize mu muco wabo bihinduka speculation bigeze mu Roma bayihindura system politique bigeze mu banyaburayi batwambika amakanzu batuzanira n'ibindi bihinduka idini noneho biza byarabaye idini byarakayutse byarataye ryareme rya mbere byahereyeho aho ni icyo nicyo cya mbere cyabanje kwica ibintu noneho iyo bije ari idini rero uzanasome n'ibitabo bya misioneri nki wenda nk'usomye nk'igitabo cyitwa Darajeri Rwanda cyitwa Rwanda yavuga ukuntu abanyarwanda bakiriye ubutumwa bwiza ntabwo avuga ngo bakiriye Imana ahubwo aravuga ngo irizo wadubutera culture européenne do bivuga ngo icyo baduhaye ni umuco w'abanyaburayi no mu byo barataga ntibarataga ko bavuga bati noneho bamenye Imana bagiye gukundana bagiye gufatanya ahubwo aravuga ngo babonye yuko idini y'Uburayi babonye ko umuco la culture européenne ngo ariyo culture urumva ni ibintu bitandukanye cyane ugiye kubisesengura neza wabonaho imyigishirize y'iyobokamana mu Rwanda yapfiriye mu ikubitiro nuko abantu baje noneho mbihuze na bya bindi y'irutanga yavugaga by'ubukoroni n'ibindi umuzungu wazaga akaza agasanga musinga ntabwo yakira vuba ibyazanye kandi afite hano umukoroni mwene wabo bavuga rumwe yamwibonagamo kuruta uko yibona muri abanyarwanda nibyo byagiye bibyara ibibazo kuko naho ubundi iyo bazana ubukristo busobanutse busesenguye ndaza kukwereka aho bihurira ndaza kukwereka icyo bari kongeramo bikorohera n'abanyarwanda kuyifata kandi wenda icyo bazanye cyangwa se icyo bazanye nabi cyangwa se mu buryo butari bwiza urakitubwiye ndashaka nacyo kibazo nakubajije ni iki cyiza cyaje muri ubu butumwa bwawe ndaje nkikwereka rero buriya ikibazo nanone ndabivuga nk'umuntu wize theology ariko nkigana ni huza mico ikibazo abanyarwanda bagize na bibiliya ikivuga neza baravuga ngo hari ahantu mu Roma mu gice cya mbere bavuga ngo nubwo bamenye Imana ntibarakayiha icyubahiro cyayo nk'Imana ngo ahubwo barahindukira ibyagombaga guhabwa Imana babiha ibisa n'abantu cyangwa ibisa n'inyamaswa ubwo kuwe yari yabumbi hamwe uzarebe burya mu Kinyarwanda ntabwo iyo babandwaga bari aba intermediary bashyizemo ntabwo bari bakenewe iyo bavuga ati iyi Imana yaturemye tugiye kubaga ikimasa tugitura Imana icyo gihe twari kuvuga ngo bimeze nk'igihe muri Isirayeli bajyaga babaga isekurume bakayizana nk'igitambo bakabaga inka ariko twebwe niwitegereza neza
uzasanga kubandwa ntabwo babandirwaga imana uwicaraga mu mandwa ryangombe yaricaraga na nyiraryangombe iruhande rwe akambara ishyira ry'urukwavu imandwa zikaza zikadefira imbere ye bivuga ngo mu yandi magambo babikoze ibitambo babitambiriye umuntu cyangwa igisa n'umuntu cyangwa wahoze ari umuntu aho kubiha ya mana yabaremye aho giye mu kinyarwanda niho mbo ni question niho nshyira ikibazo ahubwo imana niyo yaduhaye ariko tugiye gushima tukaza tugakomera amashyi ryangombe tukabaga ikimasa mu izina rya ryangombe tukanaga hasi ubwo rutanga ntaze kundakarira ugasanga imandwa nizo zigiye kuduha protection reba mubyeyi ureberera abana ubaherekeze kandi imana abanyarwanda barabyemeraga ko imana ari itanga umugisha kuki batanagagaze ngo bavuge ati mana y'ijuru mana y'abanyarwanda aba bana banjye bampera umugisha ariko bakurambire mu mperekereza aba bana nturakare ruta ntabwo rwose nawe ngarukirije reka ngarukirije ahubwo kugira ngo ntiharire ijambo kuko muri ya pastori yafashe ijambo ashobora kumvikana nk'umuntu urimo kurwanya ariko burya hari intambwe uvaho ukajya ku yindi noneho ugatangira kureba ukavuga ngo ariko ibi ngibi bije biranyungurikireka nongeraho kandi kamwanyuma mabandi jambo ikindi kintu cya kabiri nk'umusesenguzi w'idini yacu ya gakondo burya nubwo kubandirwa hamwe abantu babandiwe hamwe kuko bagiranaga igihango tukavuga ngo bazire na Antoine ubwo babandishije hamwe bafitanye igihando ngo kimandwa ndetse n'amabanga batamena ariko ntibibuza yuko nta konto ni morale byazanaga reka mbere icyo bikora ntibyambuzaga yuko nshobora kuza nkasambanya umugore w'abazire nubwo twabandiwe hamwe ntabwo byambuzaga ko nshobora guca inyuma nk'ibi nka y'abazire nubwo twabandiwe hamwe kuko ibyo bintu nureba mu muco wa kinyarwanda kontoni y'umorali yategekwaga n'ibindi bintu ntabwo yategekwaga n'idini rero ngo kuvuga ngo umuntu niba tuzamuhana muri ubu buryo ntabwo byaterwaga nuko nabanzwe kubandwa ntibyambuzaga kwiba kubandwa ntibyambuzaga gusambana kubandwa ntibyambuzaga kubeshya uzitegereze mu muco w'abanyarwanda babaga barabanzwe hari n'ubwandu bakubwira ngo rega buriya ngo abanyarwanda ngo nk'iyo twigisha iby'ubumwe n'ubwiyunge ngo kera tukiri mu idini yacu ngo none se musinga na rutarindwa ntibari abavandimwe bicanaga se bapfiki ubwo se niba uretse ko abami bo batanabandwaga ariko ni iyo abana nabanzwe bikubwira ngo aba ni abavandimwe babiri idini yabo ntabwo yashoboye kubafatanya ngo bahure ingoma irabatandukanije nacyo turi busoreze wa iki dini yaje yamariye abanyarwanda ndongo aho ngaho rero niho rukonto ni morale mbese ikintu kiyobora myitwarire iyo baramibanire muri iriya dini ntabwo cyari gifite imbaraga cyane ariko nabayituzaniye ariko bariho ndangiriza ni naho batwiciye iyo batuzanira urukundo Yesu Kristo yavuze ngo nimugenda ikizagaragaza ko muri abigishwa banjye nuko mukundana iyo baza mu banyarwanda bakavuga ati dore tuje dusanze mu Rwanda dusanze rutarindwa amaze gupfa yishwe n'abavandimwe be twe tuje kubabwira yuko Yesu Kristo yapfuye kugira ngo mukundane mubane amahoro nicyo kizaranga ko muri abakristo ariko icyo si cyo batuzaniye umuco urumva rero twari dufite ikibazo mu idini yacu niyo batuzaniye izifitemo ikibazo ibibazo birahura kuki wenda nyinshi icyo nashakaga kugira ngo wenda tuve no kuri ingingo kuki abanyarwanda batagumye kumenya Imana nk'uko pasiteri yavugaga bakinjiza ese wowe nawe ubona aba intermediary cyangwa se ibindi bifashije kugira ngo bagere ku Mana bitari ngombwa oya uretse abahuza n'Imana icyo iyo uhereye ku kintu kitari ukuri ndunambaza mbabarire nuhera ku kitari ukuri ndaza guhabona n'igisubizo utaza kumva utabyishije icya mbere cyo pasiteri yagize kubivuga neza abanyarwanda batwumva babanyamadini namwe muri aha hari ikintu ukwiye kumenya ntabwo ryangombe na nyabingi bigeze baba bajyana n'Imana y'u Rwanda mukuri ntabwo ari byiza baba bajyana n'Imana y'u Rwanda tuyibukije gato ryangombe yaje ku bwa ruganzu ariko noneho hakize ingoma eshatu mu Rwanda atera amapfa ateye bararaguza babaza imana babura ko ngo byatewe nuko ngo hari umuzimu w'umuntu wari ufite ibintu yakoraga utaraterekerewe none basanga ko umwami adashobora kumuterekera umuntu bahereza umuntu witwa ruyumbo ati jyana n'ibyo bintu niryo dini rya mbere ngo niva mahanga ryageze mu Rwanda ryangombe dini rya mbere niva mahanga nta mwami mu Rwanda ashobora kubandwa kirazira kuko ari umwana w'Imana nababwiye amazina y'abami b'u Rwanda ko hari umaze ko abandi babandwaga gusa abana b'Imana umva nkubwire
kuko umwami we ahagarariye n'umwana w'Imana yimye abanyarwanda bose kwima arabatse bari muri we ntashobora kugira ikindi kintu anyuraho kindi ibyo rero byabaye iby'abandi bari hirya hariye nuva ko umwami yakomeje kuyobora abanyarwanda mu bwiru bw'Imana kuba huza n'Imana nkuko umwana w'Imana yahuza n'Imana none ariko nyuma hazana nyabingi nawe aza nk'ubwo buryo ubu ni idini yakabije mu Rwanda iya gatatu ntaba gaturika mva mahanga iya kane apuruza n'abazi gutyo twumvikane rero ko yaba ryangombe yaba na nyabingi si iby'u Rwanda n'ibyavuye hanze y'u Rwanda icyo cy'u Rwanda n'Imana n'umwana wayo uyobora abanyarwanda none rero cyo navuga cyanyuma rero icyapfuwe ni iki muri abazungu iyo baza abigishaga ivanjiri hari ikintu batamenye bakumbaza kwinjira muri filozofi y'u Rwanda bakamenye ko n'ivanjiri ya Yesu ubwo ni habatazi icyumva neza kutubwo nibyo nahereyeho nabihereyeho nk'umutabazi w'abambwa n'amake mubwira n'amazina abami ko ashushanya uwo mutabazi yego na ndetse hari kimwe bakoze cyakoze bakomerezaho bara abanyarwanda bajya bava ngo Yesu nkuko bava ngo Mungu abanyarwanda babyumve ngo yagiye mu ijuru noneho babaza iriti bati umuntu yajya mu ijuru ati bitareba ngo iyibuka kamwe mu bintu bimwe mu mateka y'u Rwanda ibyo twavugaga ati Yesu yagiye mu ijuru nkuko kibogo yagiyeyo bataho no babona kubyemera uri vareza icyo navugaga rero ni iki batamenye iby'u Rwanda byabaye nk'abantu mu Bwongereza ngo bigeze kujya mu kabari bararwana bapfa iki bapfa ko bagiye impaka ngo Muhammad Ali na Cassius Nyusu n'indi bamwete Muhammad Ali amutema amagufara munesha abandi ati ni Cassius bakubitana amakofi bakubitana bakubitana ibirahure birameneka ariko nyuma baje gusanga Cassius ariwe Muhammad Ali ahubwo ni uko yari abaye umusilamu wa gatatu urumva neza icyo bagomba kumenyera abamisiyoneri bari guhita bavuga ati noneho Imana ntabwo tugomba kwita Mungu niyama nuko waje kugeraho nyuma nawe ubundi Yesu turi kuvuga ngo niki bakabishyira mu bintu by'amayobera meze nk'imivuno ubundi niho ndi ikibuku bari kujyana neza bigatungana urabyumva neza muri make rero bazanye igitugu ariyo mpamvu bana babwiye Musinga ngo yemere Imana ati no Mungu ntacyo umugomba Imana y'u Rwanda mwayigaye iki ko ariyo tufite icyo tugomba ari umubyeyi wacu mwayigaye iki niyo dore ukuntu banasengaga rero wenda ucyumve baravuga ngo ntibasengaga dukumva isengesho ry'u Rwanda ko ryahoraga ngo seka gasa n'iki Rwanda rusekerera ubwe neza rusendereza ho amahoro n'amahi ndavuga ngo amahoro ni nka nyinshi rutsindira ubukenya n'ubugingo buki rutsindira ubusame n'ubusharire rutsindira icyago n'icyagane rutsindira nyamunsi ntumwa yayo w'abadayimoni n'intuze ngo rutsindira umwanzi wo mu kirambi n'umuzivu kw'ishyanga ndavuga ngo umwanzi aduye wa ndani aduye urumva ngo ariko ibigazo tugabire rugaba rugabo maze twishyuke mu Rwanda n'usobanura neza asanga ari dawuri mu ijuru mirongo ingana n'igisobanuro ari kimwe urumva ndabona wenda n'igihe kitarabuze kutwemera ariko rutanga rw'amaboko ibi byose biraje abanyarwanda za ntege nke zirabonetse barabikurikiye ariko havuyemo bamwe bibiliya irabayoboye turaza kubisoreza irabayoboye babaye abakristo aho umukristo tuza abantu rwose bari abakristo n'ubu ngubu abakristo uboneraho ko ari ishusho y'umuntu mwiza umuntu w'inyangamugayo niki twagize ibyago mu Rwanda bikomeye abanyarwanda binjizwamo amacakubiri n'ubundi bifite imizi hahandi ariko se kuba batarayobotse Imana y'u Rwanda cyangwa se Imana y'u Rwanda yaraje kwigizwayo ku ruhande rumwe twabihuza n'ibyaguririye abanyarwanda byose buriya rero amahirwe navuga ngo twagize muri aka gahe gatoya tukabasha kuganira tukagira n'icyo tugeraho nuko atuzaniye anyemere nkoresha umunyedini nyine ntabinyangire oya ntabwo tubipfa rutanga kandi nuko imyumvire ye ntabwo iri aho ngaho nuko byibuza umunyedini watuzaniye n'umuntu nawe w'umushakashatsi uri ingorane dufite abanyedini benshi binjiyemo buhumyi ntibanasesengura kuko yavuze n'abamisiyoneri baje bo bazanye n'ikintu cy'ubugome burya nyina w'ubugome ni ubugoryi kubera misiyo bari batumwe kugira ngo bacagaguremo abantu bice hanyuma babone uko leta z'iwabo zibayobora kandi koko niko byagenze
kuko banazi ubundi bumenyi bwigiye hirya kavuga ati burya umuntu ku muco ni nk'umwana kuko umuco na ugereranyije na nyababyeyi dusamirwamo tukayikuriramo ariko ntituvuka ngo bagenye umwana atandukane na nyina agenda kure azuba ku rugo rwe wakata ahubwo no gukura dukura mu muco kugira ngo ubone umuntu wakuze neza umurebera ku muco no gusaza buriya musaza n'Imana y'i Rwanda yigendera umuntu yarasazaga bakamugereranya n'Imana kubera ko afite umutima w'Imana kandi koko yabaga ari umuhanuzi no mu gupfa dupfa mu muco no muri ibi byo gutegereza no kugira gute nugo ni umuco ni ubigena iyi ni ingingo ikomeye munyemerere kugira ngo ibitekerezo byose ntibivugirwe muri aya masaha dufite tuzagira n'undi mwanya wo kubiganira ariko tunashimire n'ababanye natwe gusa ariko nibura umukristu komeza ubukristu bwawe butuma uba mu gihugu ubana n'abanyarwanda nk'umunyarwanda ufite indangagaciro z'u Rwanda kuko twabonye ko za ndangagaciro z'umunyarwanda ntaho zitaniye n'umukristu kandi ufite ukundi kwemera kwawe niba ukemera Imana y'u Rwanda kandi ukayikurikira twumvise ko ya Imana y'u Rwanda ntahwitaniye ni Imana abakristo n'abandi bose basenga byose ni ukugira ngo abantu babane neza muri societe muri isi Imana yaduhaye munyemerere ikiganiro cyacu tugisoreza ahangaha umurage turacyawuganira ufite byinshi byo kuganira ariko uyu munsi byari imyemerere tubicumbikira ngaha